none bitewe nuko hari abantu batumvikana ko Kigali nimwe mutabizi neza ntago yumvikana si yumvikana n'umuntu bita The Ben nkuko emikinege atumvikana na baraba byabaye ngombwa ko ashaka umwana we yumva hafi babana hafi bumvikana ari utanga icyo bita ngikiteye kugira ngo barakurite umuntu yego bahamagara Kaspa bakimara kumuzara Kaspa kuri ugira ituma ya miliyoni imwe y'amanyarwanda urumva byarangiye pundi itumise umuntu atangiye kunywa amata ku muhanda amakuru njye namaze kumva hanze angaha nuko namaze kumenya yuko uwo bita Emmy urumva ari mu miriyo kugira ngo uyu nguyu punditi bamuturumbure kuri kiriya kinyamakuru nese uko punditi wamusabiraga ubutabera punditi ntabwo nusabira ubutabera njye nishimye ko bamwirukanye Yes, reka nyo basubize nzi bifuriza komeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo tubahaye ikaze mu biganiro byacu ndetse tubahaye ibitekerezo byanyu kugira ngo mujye mukomeza mutubwire yuko ibiganiro byacu ko bimeze kugira ngo natwe tujye tubakira cyangwa se tujye tumenya yuko mudukurikiranye cyangwa se mujye mutubwira ikiburamo kugira ngo udukomeze tubane namwe umunsi ku munsi nyine twe muri Jason njye mukomeje kujya muhana ibiganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho ndi kumwe na producer Mike Mobu kavukire nyamirambo producer Mike Mobu umeze neza shume ngiye meze fresh gake gake urabizi neza mande kwikaraga rero impamvu ngiyenje muri mirahanga rero kutangira kumbwira ubugambo hakose mwana ngiye mvuga ubugambo ubundi ubugambo bwishye cyane okay na kibazo ni umunyamagambo reka mbanze nzamuke mu mirahanga hangaha arumva abantu benshi mwagiye mubona yuko sho bizanga amakuru gwe yabuze batangiye kwibasira bamwe bagenzi babo ariko ibinavuze bigenda bisohora umunsi ku munsi uyu munsi tugeze none no ku muntu indi chapter cyashya uwo bita punditi uyu munyamakuru akora ku gihe nyuma yaho bamuzani umwana bita Kaspa bakazi karuje kudondaza kwikwereka umwana ni mutoya pe eh kuko atari mu kizuru cya DBN uba amafaranga nayo gwa nayo cyegita eh ceceka unagi impamvu njye kubwira ibi ngibi ntugire ngo nuko nanga uyu muntu bita punditi yipashe muremura za kuvuga abantu nk'ari abantu babi ejo bona gukina indirimbo yewe yakoze avuga ko abantu barimba nabi bahebera nkumvisha abahebera kuba bameze pundit indirimbo ye nari kumvishije murabyibuka neza murayumvishije none aka kanya mwabonye uko bita Godfather uyu ngi hora kuri space afata abantu akabagira ibyo batari kandi amakuru amaze kubwira ko nabari muri cyagikundi cy'abantu bari yoboye ngikibitsinira rya LGBTQ urumva ngiye gukoreka none ibindi bintu utazi biri nyuma y'ibi ese waruzi neza ko yuko urumva kugira ngo punditi ahamagare umuntu bitayago Godfather arabiri inyuma kiragi ntabyo narinzi we none uyu munyamakuru punditi bavuga ko ari umuntu ngo wambara neza ngo usa neza ngo uryoshye mu Rwanda anga yambara made in Rwanda ceceka nkubwira made in Rwanda ngo ngubwo ira made in Rwanda nakagofe ngo rwego rwiwe ntaribi nago ngende kuvura ngiye ntago ndinde baba ndivuga ngo ntambaye gutya mana gese ko nambara nk'imbo burari kintu mbaye akwambaye ishati nziza mwana uko utaye komantinze se jo bundi mugarukeho nawe ushaka kwiza namaga bera ngo kugire mwiza ngo mbe nka nkunze ako se niko nimwe ngwe ko ishati nziza ni ceceka ndabizi ndiye ndana ngo ayite ipass yari ku ishati nziza ako kantu ushize mu nyine urumva ko ushaka kugenda ni kugusebye ntawe ako muhirega ntago ndu umwana ngiye ntago ngiye nzagura inzira ngo ngomeze ngo henda henda yego ntari yego reka tuzamuke ikinyamakuru tigihe mbere ko tujya kugana ibi ngi byose iki ntago ari ikinyamakuru cyanjye sini cya papa sini cya muhire abenshi murakize ikinyiki makuru cya leta niba mbesha abantu muntera mabuye igihe ni kinyamakuru cya leta ndabeshya se ako bijya bivuga yuko leta ufite moshe ya na bose wacu tudashaka kuvuga izina rye na wafite moshe yego ariko kikaba gikora mu rugo izina ndakwingenza rero bangaje umukozi wow vuye kugi nako yaravuye ku ingenzi kuyakora kuri FM ariwe M
nuko muri kumakanya ndabizi yakoraga kunyarwanda ariko eminako ye yakoraga kunyarwanda uyu emini bwo yagiye gukora harana emikinege ariko imiriro ya mikinege ninza kugoroka kuri soro yuko nagiye akora n'abanyamakuru bagenzi be cyase abandi baragiye akora collaboration urasanga nta kintu kizima cyagakiva mu kizi hasagamo ibibazo n'intambara imana nkubwira ngo ishangaza makuru mujya kunenga umuzi kinyarwanda cyase shop z'inyarwanda murebe ku muhanzi sibyo ariko muhere kuri wa muntu umunyamakuru mu hosting uba wigize mwiza imbere nkuko nawe uri kubinkorera urumva se kuki ushaka kunsomera nuko rero ndi kubona hafi aha ngareka ngo kigeze urumva none nje nigendera ugikuru wenyine ushaka kugenda se uruhagara kobera kungirimo urakora kufitimo sawa nyirwego yarakaragaye ntari zasha komeza nyina unyegete nari wa ntari uyame kinege yagiye kubona abona haje umwana bita pundit bavuga ko yaravuye mu mashuri peacemaker pundit savuga ko uyu ngongo yize ngo za kaminuza arangarangiza muri by'ibinyamakuru muko hagera urumva bamwakire neza akora neza iba abanyamakuru magende bavuga ngo bayagwa ryari ngo yafata ryari ako warayabonaga si ugeze unanaburana kandi kibyeze uko kugeza igihe habaye muke bita gusa circumstances hagati ya timu ya Uganda harashya circumstances wati circumstances eh urumva uyu nguye umunyamakuru bita ngo pundity yaraje asanga bitema ikinege kandi bose bakuraga bandika urumva si bandika gasaye ninge mvuga ko na urabizi neza ibyemeye cyangwa byakare ntago bandikaga bombe barandikaga bose bandika kunyema kubita iki yego birangira uwo bita pundity agize show yo kugira ngo ajye gukora kuki YouTube uko urabizi neza ko pundity ari kuninyabyaga kajya kwa mukora kuri Terry akora Philip Peter urumva mu biganiro no ko mutabizi mwembe agikora kuri the choice ariko eh oya nari reka bivuge gutyo reka ntago maca gukora cyagifire cyagica ntago cyagifire ntago cyo kugizana mu eh ntago maca kugizana ariko urumva uko bageje gukora nyine collaboration yabo byaje kurangira kanyenyeri gakoza akazi kubera ko Philip Peter nakuye kare umuntu wa mbere uzo gutamira kanyenyeri kurenza abandi ba yihanganira ntago mbeshye akanyenyeri gako tigere kuri we kavuza ubuhuha yego uhera muri za green lounge urire mu ndo mujyango ngo bakino mu baro hari ngo bakone ni bari ni bayita ngo ikipe ya kotugere sinzi ko yita haraji ni haraji oya nta garaji haraji ariko niko yitwa nta garaji haraji ni haraji ye ni haraji okay ntari ushaka haraji bisi nyita haraji gusa bimuziyereza ko urumva ari ya kotugere yego ikipe yiwe ukuntu ura muntu Philip Peter cyangwa cyigita amafaranga ari ahantu ni kukanyenyeri kandi afite indica nakoraho afite n'indi mafaranga akoreye none birangira n'abakozi be rero batangiye kujya bigiye system niba mbeshye muribuka neza urumva igihe umunyamakuru pundity urumva kugira ngo ibintu bitangire mbere ko wajya gufata umuntu bita Casper bakanyamuzana kuri cano urumva bamuvanye ku ishusho bakamuzana kuri ra cano y'igihe urumva murabizi neza ko umuntu bita pundity yarasigaye ajya gukorana live nawe ku ma YouTube channel urumva ariko susi podcast bafite yigiye urayizi na podcast nawe yarasigaye ajya gukoresha ibiganiro warubizi iki cyangwa ndi kuvuga yese twabibonye yego urakoze cyane niga yivuga ibintu gucekere kandi ubizi neza abantu bashobora kugira ngo ndi umusazi jibivuga rega nawe uburi ushobora ntari bi narasigaye ndabivuga ndabizi urumva habaye ikosa rimwe uyu nguyu bita ngo RJ the DJ igenjira mu Rwanda ahangaha uyu nguyu banavuga yuko byarangiye agiye muri ribu mbere uko agenda urabizi ibyo bintu se byaravuzwe yego kandi amafoto yaranasohotse urumva icyo gihe uyu RJ the DJ akigera ku kibuga cy'indege umuntu wamusangana ajya kumwakira ni pundi ta mafoto mwarabonye anifotogeza nabagenda bameze nk'ari gikundi bari nk'abantu b'abastare bose ari kurevuzima kugeza ubwo pundi tatanye kuye yumva urwego rwiwe ngenda ashaka kugira ngo usobanure rero ese ikibazo kiri kubanga ni emikinege kuko ya emikinege rero ntago ari ntungane cyangwa ikibazo kiranga ni pundi ti ushobora kuba maze kwiyumva kugira ngo bone yavuye kugiye urumva ushaka gusobanura ibyo bintu kuko nura neza uyu ngo bitaye emikinege ntago ari umuntu unyawe inzira akarengane cyase mwiza ninkubwira imiriro yiwe y'ibintu ashaka kujya gukorera Bruce Melody igihe murabizi mu Rwanda hose nkaza kuri uyu nguyu bita ngo uyu pundit nawe imiriro ejo bundi yarekuye ku kanyenyeri kwa Godfather bikarangira banamuhostinze kuri Twitter X akaza kuzana amagambo y'ukuntu ngo we nayo byabaye induru urumva
ariho muragiye kuyosinga akajya kwa kasuku uyu nguyu kandi kasuku uyu ngo nakubiye kare mu kizuru cyo bitako tigaere nawe ibintu urasanga ufite igisobanuro kukubwira ni team uzimo zaragwana izindi team none bitewe nuko hari abantu batumvikana coach gaere nimwe mutabizi neza ntago yumvikana si yumvikana n'umuntu bita de ben nkuko emikinege atumvikana nabaraba byabaye ngombwa ko ashaka umwana we yumva hafi babano hafi bumvikana ano utanga icyo bita n'igitekerezo kugira ngo barakurite umuntu yego bahamagara Casper bakimara kumuzara Casper akuriye kugira ituma ya miliyoni imwe y'amanyarwanda urumva byarangiye pundi itimise umuntu atangiye kunywa amata ku muhanda pundi tarimo aranywa amata ku muhanda yicaye ku muhanda umunyamakuru urumva banigo yego ikintu cyakurikiye nuko hahandi yajya kuguteri baramuturumbuye asubira kwandika ari kumwe na wa muntu wiwe ikintu mutari kuvuga amafaranga aza urumva yakirwa te ese bamusunikira kanyeri cyangwa hari umuntu abanza gucura kugira ngo agere ku muntu amakuru njye namaze kumva hanze angaha nuko namaze kumenya yuko uwo bita M urumva ari mu miriro yo kugira ngo uyu nguyu ipunditi bamuturumbure kuri kiriya kinyamakuru afite moko gukomeye cyane kubera yuko uyu ngo ntagombikana n'abari abantu emikinege kandi pundi teramaze kwipanga muri baraba ari gushaka kanyenyeri nawe ngo gomba gusanga ba Filipita n'abandi bantu biwe nubwo nese mbona njya gushinga YouTube channel bita ngo Pundi TV ngazajya hamagara inshuti zowe ndabikora n'ibiganiro sinzi neza zikropinga abahanzi nk'abandi bose bagira uko batera imbere mu buryo bwabo ariko ntibatangiye kuza bazana amagambo kuvuga ngo ngigiye cyane no kubishyura ngo ba amafaranga nabi kuko niwizi neza cheke kugira biguhereza hari ahantu urebe igihe kugera no kuri wakoze niba ndabeshya pundi ti ufate ikiganiro cyangwa score live uvuge ukuntu banze kukwishyura nko barimo baravuga hanze anga kandi ngo uyu munsi ubwo bagombaga kumwishyura bagombaga kumwishyura bamuhaye sa amafaranga kubera ko nyine bamubwiye ngo ugenda ntago tugomba amafaranga niba muzi itegeko ryo umukozi anga ninde muntu wikana umukozi contract ikirimo hari ahantu bakamwira cyase akagenda urishwa neza ko rafitemo contract cyangwa nizimwe zizinuza ngiye ntago ngiye gutanga amakontara ngako sinkora mu harahano usiyo nakubwira cyo urumva amafaranga urumva kugira ahabwe umuntu arimo arakora akazi kugira umuntu akira amafaranga bigira system bicamo iyo utarokwiswe hari abantu baguhereza urumva nkuko nakubwira abandi ba we yagiye kubona rero punditi urumva abona abanyamakuru baza musubiriza nkuko urubizi na Daniel Rema yavuye haraha kugihe suzwe yakoze se even in chief editor w'inyarwanda Chief Editor wiki Chief Editor w'inyarwanda umunyamakuru bandika w'inyarwanda ndiye ngo ni ibintu kugira amatari munsi uyu munsi ari he ngo ari kwa nuze ko jite se abamuhaye ari kutuma nago wabonye kwa ibi nako kwa nuze kwa film kwa kimwe na kuri cha no kwa ye kwa Irene kwa Irene tegereza nyine uramubona mwisi bo harari yice ubwo nyine rwego ni muri the choice kandi twamubonye kwa Irene none se je buri kigano bakurusha nako kibonye musona ari he wibimbaza ibyo bya musore se nshote yawe oya gese cha kugize ibyo nshaka kugira ngo ngiye kwibasira abantu nshaka kugira ngiye mvuga abantu barara amafuta ya wanze kumva ko ari kavukira yo wanyu nawe whatever man ushaka byose nshaka kwivuga ko ngo rero ndashaka kugira ngo ubwire yuko angaha muri kwona umuntu wavuye kuri imuvuga ngo nukubera ko ngo wanze kumwishyura angaha naka nyerekamo karavuza ubuha kuko wo bita the ben yamaze kwinjira mu gihe cyo kugira ngo natangiye kugura abahanzi n'abanyamakuru abatware ngo batangiye bakugorera kuko ari timu nayo itangiye kugira ngo abanyamakuru ngo bayikorere urumva uyu de beni uyu munyana bita Casper mu kugira ngo kuri aca no hari ha byatanzwemo nyine ni nkaro kitimo kora ko urabizi neza ko bita Bruce Melody ntago yumvikana no bita de beni tubyange nushaka kubyange cyase byemere niko ibyo bimeze niko bimeze byarangiye abanyamakuru bose batangiye kujya mu kanyero kavuza ubuza kwa coach Gaeli na Bruce Melody na Conde de Beni atangiye gufata biyo arabakuru ubwo harimo uwo bita ngo uyumva abanyamakuru bakoraga uyu ngo akoraga kuri TV10 ariwe murambwira Tycoon Ndahiro wari hehe Tycoon Ndahiro usari marako nago haza ari kwishusha nago byo nabivuze ari kwishusha urakoze cyane ubwo itu breaking uvuge ngo Casper soon as possible harajya hanze suna oya nese undi sanzwe akora nabara bariga abo Casper aka kanje nakugira kintu kimwe nuko nawe yamaze kujya mu gice kugira ngo kandirwa amafaranga rakanyenyeri ko bita the ben ibintu meze neza kwiyambuke amafaranga arimo aragenda akigeza niba rinasoka ajya hanze aragenda nyine amafaranga ya muryohanye asora yaya akora n'igihe amaze muri showbiz ko ari gitoya
singiye sincurubanza hari gusanga umuntu yigira umugisha wiwe kandi hari nabantu biba bikabahira mana gusonye ibyo ntago byamuhire cyeceka bize nayo magambo n'azi ko ayo mafaranga yagukandi umunsi umwe gaguye tuceceka ikibazo cyawe we ntari ntari bingiye sindi narabwiye ngiye ni warakoreye imyaka 5 iyo atahereza umuntu umwe nyine urumva kubabaza ngiye we sibyo Ntakintu bitwaye sibyo urumva agiye kurekura imiriro agiye kutangira kareka imiriro kuri bari abantu avuga n'ibyo bakoraga n'ukuntu bagiye bafata abantu bakabinagiza hanze ategeje ko bamwishyura kandi rero gatusanga iyi timu z'abantu bagenda bafata abantu bakabarwaza imitima n'icyasa bakagira batuma abantu bagira imitima bishavuga ngo akavuga ko umuntu ngarwaye cyase ngo ishobora depression nawe urimo nushaka kubikiraho ntari bisemazi naye guko bimeze urumva ubusumo ngabarakoraga akagoroba kababyeyi abanga bitanga ingushitize byose byarafreshera araryiriye naga ibintu byabo ubu ngubu nago uri kubona ahantu bigezaho ntago bona ko bigeza hanze ntago byateye kugenza naga imibanire yabo nako kwibona uyago bakunze bagenaga naga uri kwibona bitewe n'ukuntu ngo afite inshuti yabo gatashaga yabushye hanze uyu nguyu bitaro ku kimomo bifuye nayo murayizi kandi nabakozi bakoresha ngo ni timu yawe nuko nabo bagendana urumva wishaka kungora rero njye nkubwire icyo naje kuvuga ahangaha nushaka kungora je depression ntari uzakira bamfura ntari punditi urumva icyo nashaka kukubwira ni iki ngiki yamaze kujya muri management urumva yabakire nabo nuko birarangiye ni urangiye nushaka birarangiye iyo akunda kuri abakire ni bande abo bakire ni bande ni coach gaye nawe yinyiye bari muri timu yawe kugenda amaze kwipanga akazi muri kiriya gikorwa noneho bigiye kugenda bite rero ukuntu bigiye kugenda urugamba rwa rero batangiye bakegetana nyine bamarane ubwo timu coach nayo ihangane na timu what kubera ko ikintu kigaragara cyo ngiye namaze kumenya abanyamakuru urumva babiri bamaze kujya mu kizuru cy'umuntu kandi nawe utari ufite abanyamakuru amukorera urumva amafaranga arimo aragenda aza urumva afite abantu bagenda bayaryaho n'abandi bagenda bakuramo hako nayo kumbona yo gushaka kwipanga akazi kuko wabuze umuntu uguha akazi shaka oye ntabwo ngiye nshaka kuvuga ngo ibyo byo vuga ngo bampa akazi se bazagenda bagaheze ba mikoroje kandi shaka wagaruka ukabavuga neza oya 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 ntabwo ngiye nabafata ku mavuta ubusageze ntabwo ibona eh natunze umuryango se eh natunze umuryango mikoroje ni eh oya mikoroje nejo ni bavugaga ba ejo muri sivika da fiwa ararebye aravuga ngo mbese mubona ngo impamvu ngo mikoroje ngo adashaka ari ngo ya mbere ngo ubusinzi ngo ya kabiri ngo uburaya bwe ya gatatu ngo ubukene ngo ya kane ngo nta gisubizo kirimo wowe ubona ari iyihe bari ikiganiro ngewe umusikera benzo na kandi benzo ni inshuti ya mikoroje ni bajyaga bajyana na hehe kwande ese ubundi ari benzo na mikoroje ni ninde mukuru harya wa muganga wabo bamwita ngo ugishaka wo mu gatenga yore bireke ngenda bigiye kiganiro cyarangiye cyarangiye ngeza akora hari umuganga wo mu gatenga ese kujya kitarangiye yari akora pe nawe ubugiye ntanye n'imiryango njya baratari kuvuga bagarangira harya bamwita yo panga niba ari yo panga yongo panga yongo pinga yongo panga afite amateka icyo dusoza ikiganiro tunavuga n'ahantu twari turi iyo ni byiza cyane iyo ni byiza cyane ikintu nakubwira cyo ni iki ngiki urumva muhire nababwiza ukuri yuko amakuru utanze yumvikanye oya nyine ikintu kuvuga n'ese ko punditi wamusabiraga ubutabera punditi ntabwo nusabira ubutabera ngiye nishimye ko wamwirukanye mbere kubwira ngiye nishimye ko wamwirukanye kubera ko punditi urumva ntabwo ari umunyamakuru mwiza ugeranyije n'iki ugeranyije nandi bitewe n'uko yaje afite kariyeri gushaka kujya akora akora entertainment birangira agiye mu kanyenyeri urumva ako kanyenyeri k'iwungu yagiye akurikiye niko gatumye noneho ibintu bitangira guhinduka kuri abizi neza yuko igihe nakubwiye ngo RJ the DJ zo mu Rwanda bamutaye ku kibuga cy'indege bariruka nkabya gushanga The Ben urumva aho bari urumva kugira ngo bakigite amakuru
nako yiriye ku mafaranga ko de beni kiragiye barimo ramaze birabiyoga byabo urumva kiragiye amafaranga arimo ravuza ubuha ndabime nabo bari bariyo basanga ahantu bagiye bose batangatanga kanyenyeri ho kari batwa bashwanye emi yarari hari ahantu nundi na arahamusanga kandi basize umuhanzi kugibwa cy'indege baza kwirebera aho ngaho press conference ni wabifata urumva ni nabwo umwiryane batangiye kugenda ugaragaramo hari muri gato yabara abantu bitina kanyenyeri that's it ngiye nuko nakora ubwo rero ni nuko bimeze nyine Suzumunum. Reka nsuze Benzo. Benzo ufite indirimbo cyacya sha. Mugira n'uje kwireba. Gusa hari kintu nakubwiye. Benzo akunda ikibyeyi. Mana ngiye ibintu byajya gushaka kunkoresha ibiganiro meze nk'ikatira abantu ngiye nabo. N'umuhanzi mana mugire ni muwe karavunika. Afite indirimbo yitwa ngo wamaye. Wamuhaye hose. Wamuhaye kikandi ryo tujye. Kuko numvira rero bari mbara muri indirimbo yiwe nabo nuko narayumva neza. Kandi bayikore no mu buriri. Hey, ariko ukanda kana. Ariko mwe n'umwana avuga ati wansaidi. Uno umwana akashaka kugira ute? Umva man, reka nkubwize ukuri turi kuri Urban Breeze babwire ukuntu meze ngende igende. Ni kuri Urban Breeze nyakabandi Nyamirambo. Aho bagufite services zitandukanye zirimo nka sauna na massage. Ndetse nakarusha uyu munsi bakaba bagufite promotion ushobora gutanga 10,000 gusa. Ugahabwa kitwa sabuna na steam kwezi kose biri gwa gutsirima uzahanga ucyubuze bagabo bose meze neza babaga bafite ama stress bafite depression bazi hano none hari nabakobwa beza beza cyane beza shawa mfura kandi ahantu rwose haratuje harasa neza uri kinyange sha wakoze cyane turagushimiye yego urakoze cyane muhire